Aba baturage babwiye BTN TV ko ikibazo cy'amazi bafite bayayobewe n'ubuyobozi batazi neza niba ari ubw'umujyi wa Kigali cyangwa se akarere ka Nyarugenge, kuko byakozwe mu mwaka w'2018 ubwo hubakwaga umuhanda werekeza Karama bugamije kugira ngo wahinduka manegeka. Bakaba batangaza ko kuri ubu iyi imvura ikubye basohoka hanze haba nijoro cyangwa ku manywa, kuko baba batizeye umutekano wo mu nzu bitewe n'amazi acunshumuka kuri uyu musozi. Amazi nyine nawe urabibona ukuntu anyura hano mbere 2018 yaciye hano araza asenya hano hose, anomaze menshi yari yarasenyutse n'uruhurura nyine ruzura amazu arasenyuka, abantu benshi baranimutse urabibona ko amazu yagiye asenyuka. Nyine ni ikibazo ariko ko nta bundi buryo umuntu apfa kuhaba. Tuje hano imvura ari nkeya, nk'iyo ari nyinshi biba bimeze bite? Iyo ari nyinshi nyine nta nubwo babasha gutambuka hano hose haba huzuye, ubwo tujya guharuka imvura ihisashe nk'amasaha abiri. Nk'iyo imvura iguye nijoro cyangwa ikubye, mubyifataho umutima uraryama? Nta muntu uryama, nta muntu ujya wugama ubundi. Imvura iguye turabyuka tukaba turi hanze, yamara gucogora tubonye icyogoye tugasubira mu nzu. Amazi aturuka Karama, abantu bakoze nyine uriya muhanda bari kuwukora nibo bayacishije hano mbere yacaga hirya, n'ubundi bacishije hano nibwo ahise asenya hano hantu. Nabo ntabwo bari babyiteguye, bagiye kubona abona isenga ryose riruzuye, amazi yarazamuka akagera hejuru, amazi nyine arasenyuka. Amazi ni ukuvuga ngo amanuka gutya nyine. Ikibazo duhura nacyo ni uko aza nyine gutya akacamo umuferege gutya cyane, turayaduhagaze. Mufite izihe mpungenge? Mpungenge z'amazi nyine, yuko ari budutere. Mubona ari iki gikwiriye kuba cyakorwa? Nsaba amazi ko hari abayobozi bayatoboyeho koko, twabigenza gute? Ubundi hano hari ahantu heza nta kibazo, hari n'umuhanda mwiza, ubundi amazi yacaga hirya hariya muri Rugoti. Bakora umuhanda rero hano hejuru, amazi bayayobora aha rwose hari hatowe nta kibazo hafite. Nitwa Nsengimana Alphonse, nageze hano 2012 mu gisirikare, nsanga nta mazi ahari. Ikibazo cy'amazi ya hano cyaturutse ku midugudu ya ruguru n'imihanda baharuye, amazi bayayobora hano. Yagombaga kunyuraho bita Rugote, uko babigenje nta ukuzi. Hano hariyo tuye abantu bagomba kohereza amazi. Ni ukuvuga ngo amazi bayohereje yasenyeye abantu bigaragara, ku buryo n'ubu nawe urabireba. Bimura abantu bamwe basigaza n'uyu musaza pare, navuze ko nta kibazo umenya n'akarere ntikagikemura. Uretse wenda ewasa kuko ushobora kugura ahantu ikaburenganura kugira ngo amazi yenda abone umurongo amanuka. Ariko urabona nawe ko abangabiwe. Amazi ntaryamiye imvura iguye nijoro. Urumva ni ikibazo nawe murabireba. Ikindi navuga ni ukuvuga ngo yamazi wenda bari bavuze ko bazaduha imashini zidufasha, ntibazohereje. Akarere twari twabiganiriyeho n'abaturage bari bakusanyije amafaranga, hari agihari, hari n'ibyo bagenda bagerageza gukora uko yuzuriwe, bongera bahehura bino bitaka. Izo mashini ntizabonetse, ariko urumva abaturage nabo barabangamiwe. Nimba rero hari gahunda yenda y'imiturire cyangwa kwishyura abo bantu bitewe n'umushinga uzahaza, nyirize na wayewasa baze bagurira abantu, tugende amahoro nabo bakuri ibyabo neza, ariko nta muturage ubangamiwe. Kuko i Kigali umuntu wese aba afite aho atuye, ari no hazamuhanda ifondasiyo. Ese bazimura umuntu nta miturire bamuhaye bizagenda bite? Baze batubarire tugere ibyo gushaka ahandi twaba hatunganye hagendanye na viziyo. Wewe wavuga guti umujyi wa Kigali niwo wishe ibintu byose. Bo hari ari umuhanda uzamuka ujya Karama, umujyi wa Kigali waje kuwukoresha, barangije bashyiramo bize mo hagati mo hano ruguru kuri Ruhondo. Bashyizemo bize, amazi yose yaramanukaga akagenda akamanukira aho bita mu Kamenge. Bacomekamo bize hagati yose bayayobora hano. Bayoboye hano icyo gihe ndibuka nimba ari 2015, 2016. Bakora umuhanda batangira numva 2015. None imvura iguye nibwo twabonye ingaruka zabyo. Icyo gihe habayeho imanza, turabarega, turabandikira, baza kutubwira ko ibyo bakoze ngo ari muri master plan yabo bitewe n'uruganda ruzubakwamo hano ruyungurura amazi mu mujyi wa Kigali, tukayasubizayo ngo mu rwego rwo kugabanya
amazi apfa ubusa. Uwo mushinga icyiciro cya mbere cyaraje kimura ba mbere wagombaga gutangira mu kwa mbere ni waba kubera COVID twumva amakuru ngo ni mu kwa karindwi twakongera kubaza utamazi bakavuga bati ubwo ni wasake n'izi zayareba uburyo yatunganya n'abasigayemo bose zabishyura n'ubundi ngo nawe uzagumamo nuko tumeze nakonde ugeze mu murifuzi iki mu gihe ubona turi mu bihe by'imvura yiguye mu bamumeze mu bo yiguye urabyumva benshi babara aho bareba uko bimeze icyo twifuza nyine nuko nuko ikiciro cya mbere cyavuyemo nimba tuzategereza uwo mushinga nimba bazaza bakishyura bakagenda uko ni mu miturire ntabwo mbize kabisa. Ibi byose bavuga ko byakozwe byihishwe inyuma n'ikigo cy'igihugu gishinzwe amazi isuku ndetse n'isukura WASAC ngo dore ko gifite umushinga munini wo kubaka uruganda rutunganya amazi mabi rukayahindura meza hano batuye bagatangaza ko icyo bifuza ari uko bakwimurwa aho hantu kuko ababikoze bashyize ubuzima bwabo mu kaga kandi babikoze babireba. Icyo twifuza rwose tugize amahirwe twabona ahandi ho kubanyura nimba rero hari gahunda yenda y'imiturire cyangwa kwishyura abo bantu bitewe n'umushinga uzahaza nyirizina wawe wasa baze bagurira abantu tugenda amahoro nabo bakuri ibyabo neza ariko nta muturage ubangamiwe iyo uguye urabyumva benshi babara aho bareba uko bimeze icyo twifuza nyine nuko nuko ikiciro cya mbere cyavuyemo nimba tuzategereza uwo mushinga nimba bazaza bakishyura bakagenda kuko ni mu miturire ntabwo mbize kabisa. Twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali badusaba kuvugana n'ubuyobozi bw'akarere ubuyobozi bw'akarere nabwo budusaba kuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kigali bwana Niyibizi Jean Claude maze ku murongo wa telefone avugana na BTN TV ahakana aya makuru yo kuba aba baturage barayoboweho amazi aho yanagize icyo avuga kuri uyu mushinga wa WASAC ifiti ya kagace ndetse n'ima buhari bamwe baguriwe abandi bakaba batarishyuwe habi habaho kugira gute umuturage nimba abona atuye ahantu ashobora gushyira ubuzima bwe mu kaga wakwiriye tutari twanabimubwira akwiriye kuba nabyumva kugira ngo abashe kuba yagira gute abe yahimuka kubera ko dufite no munsi abantu benshi bamaze kugira gute tugeraho tukamwereka ubuzima bwe uko bimeze imvura amazi amugeraho ejo ubundi ugasanga yagize gute yahavuye nabo rero nicyo numva twabakangurira ko bose hano batuye ubona ariya mazi ariya bateye ikibazo cyane bavuga ko byabaye ikosa ry'abubatse umuhanda bakayoboyoboraho amazi ku bushake ntabwo navuga ngo ubuyobozi bureberera umuturage bwayoboye amazi bwamuyoboye amazi kugira ngo ejo azamugireho ingaruka ko turimo noneho turababwira tuti aha hantu mutuye murabona ubuzima bwanyu burimo buragenda bujya mu kaga mukwiriye kuba muhimuka mugatura ahandi hantu ntabwo rero wavuga ngo babayoboyeho amazi ntabwo ari byo rwose ntabwo ari byo. Hanyuma icyo batubwiye cy'umushinga WASAC ifitiye hano munsi yaho yo kuba yahabwa kasantere izajya iyungurura amazi hari bamwe ngo bahimuwe baguriwe ariko abandi ntibagurirwa byo bihagaze bite? Okay, n'umushinga WASAC ihateganyiriza uko akanumva ari uruganda ruzaba ruyungurura amazi amazi y'imyanda ni water treatment plant west urumva WASAC ireba aho izakorera umushinga yarebye aho ikeneye hanyuma bari bari mu mbago yaho ngaho yari ikeneye babakoreye expropriation barabishyura. Ukurikije ibyo uyu muyobozi avuga ko aya mazi atayobowe kuri aba baturage nyamara bo bavuga ko bahoze batuye neza nta kibazo cy'aya mazi wanareba uburyo acunshumuka hejuru y'abaturage wakibaza niba abakoze uyu muhanda batari bazi ko hari abaturage bahatuye bikakuyobera ibyatuma ubona ko hari ikibyishe inyuma mu rwego rwo kugira ngo aba baturage bahimurwe hiswe amanegeka. Umuyobozi mukuru wungirije wa WASAC Umuhumuza Gisele avugana na BTN TV ku murongo wa telefone yatangaje uko kugeza ubu kwimura aba baturage bihagaze. Ntabwo mfite imibare hano hafi ariko turacyakomeje expropriation kuko nta nubwo imirimo iratangira aho twabaye tuko expropriye neza birarangira n'ahazajya uruganda ariko hari n'ahandi tuzacisha amaciyo n'iki niho tutararangiza gukorera expropriation baratangiye bagiye babarira bamwe hari n'abandi bazagenda babagira hari abagizemo ibibazo ugasanga wenda ubutaka bwabo burimo bafite abo babusangiye ibyangombwa ntibihari nibyo byo turimo turagerageza kwegeranya ariko umushinga uzajya gutangira bose byibuze hariya hepfo
aho tuzashyira uruganda n'amapipe manini bimaze kugira kuba yamazi yarafite indi nzira yaca gitari igiza wihuriye n'ubuzima bw'aba baturage kuba wasaka ifite umushinga wo kubaka uruganda rutunganya amazi mabagahinduka meza ahantu ndetse no kuba barayoboweho aya mazi akabahinguka neza neza aho wasaka izuba ku ruganda nibyo aba baturage bashingiraho bavuga ko ibi byakozwe ku nyungu za wasake kandi byari byagambiriwe bityo hatakomeza kwitwa amanegeka kugira ngo hateshwe agaciro ahubwo babarirwa n'iki kigo kikabimura kigakomeza ibyacyo nabo batabangamiwe imitungo yabo iteshwa agaciro ibarushimwe biho iki Kevin Christian BTM TV i Kigali.